Tenge Tenge. Uyu ni umwana wo muri Uganda, nicyo gihugu cy'amavuko yavukiyemo. Ni umwana ukiri mutonya cyane bigaragarira amaso ya buri wese umurebye, ariko ni umwana nanone wubatse izina hano hanze ku isi ndetse n'ahandi mu bihugu bitandukanye muri Afurika ndetse no ku yindi migabane aho bubaka izina. Rero abantu benshi mushobora kuba mutamuziho amakuru yihariye ndetse mukaba mutazi n'uko aba ameze, uko ahagaze. Uyu munsi rero ngiye kumubabwiraho. Uyu Rango Tenge Tenge rero ukomoka mu gihugu cya Uganda, ni umwana wakoze videwo bwa mbere, akora videwo irebwa n'abantu miliyoni 48 ku rubuga rwa TikTok. Yatangiye akoresha urubuga rwa TikTok, arushyiraho iyi videwo ifite aba viewers 88 miliyoni. Biza kurangira uyu mwana akwirigiye ku isi, ahita agira aba followers benshi, noneho aramamara. Biza kuvuga yuko rero uyu Rango Tenge Tenge isura yiwe yari afite ngo imeze nk'urufi ruconze ukuntu. Abantu bose bakundaga kumutuka bamubwira ati: "Wa mwana ufite urutwe rubi, ngo ufite igisura kibi." Ngo iyi sura niyo yaje gukoresha rero, araza ayibyaza umusaruro, biza kurangira Tenge Tenge uyu munsi ari icyamamare tuzi. Byahereye he? Byatangiye gute? Uyu Tenge Tenge ni ibihe bikorwa yakoze ku buryo yakwitwa umwana wa mbere muri Afurika, cyangwa se yakwita umuntu w'umu content creator hano muri Afurika, w'umwana wabikoze bigacika kurenza n'abandi bose ku migabane yose, ugereranyije Amerika ndetse Afurika n'iyindi migabane yose tuzi? Uyu Rango Tenge Tenge rero duhora tureba mu matelefone yacu, muri screen zacu, si ubwa mbere baba barumvishe ino ndimi ivuga ngo tenge tenge tengerere, tenge tenge tengerere. Aka karirimbo si ubwa mbere waba ukumvishe, kuko kagiye muri phone yawe inshuro nyinshi, ndetse wumva n'abandi bana cyangwa se abantu bari ku ruhande rw'iwanyu bavuga ati: "Uyu mwana ameze ate?" cyangwa se "Uyu mwana turamwumva." N'aka karirimbo ukaba warumvishe urungano rwawe rukaririmba. Uyu mwana rero Tenge Tenge ni umwana waje guca uduhigo dutandukanye, nko kugira aba followers benshi kuri TikTok, miliyoni 10 hano muri Afurika. Yaje kuba yagira miliyoni 10, bituma imishinga itandukanye cyangwa se abantu bose bakora ibintu by'ubucuruzi bagana uyu mwana Tenge Tenge. Kandi Tenge Tenge yaje kujya ku rubuga rwa Instagram, aragenda akubitaho miliyoni zigera muri 3, anarenzaho. Urabona ko rero uyu mwana yaje guca n'utundi duhigo, ajya no kuri urubuga rwa Snapchat, muraruzi narwo, aragenda agiraho amamiliyoni y'aba viewers baramureba ndetse n'aba followers benshi cyane. Ageze kuri YouTube naho aratwika, arahutwika kabisa, ahakira umuriro, abantu bose arabahagarika, agira miliyoni zigera muri 5 n'ibihumbi 100 by'abamukurikira ku rubuga rwa YouTube. Ubwo n'aba subscribers bamurumvaga ndetse n'abamurebaga umunsi ku wundi. Nyuma y'ibyo kandi, uyu mwana Tenge Tenge akimara kugira abo ba followers benshi, cyangwa se akabona akagaragaza isi yuko akunzwe cyane cyangwa se ari gukurikirwa cyane, ni umwana twagiye tubona rero yisiga ibyondo, yisiga ivumbi, akikaraga, akigira agasiribombo kugira ngo arebe ko yakura umuryango wabo mu bukene. Rero uyu mwana Tenge Tenge yaje kuba yaca uduhigo twinshi cyane, utu twavuze ruguru ndetse n'utundi agenda aca, kuko yaje kugenda akorana n'abahanzi barimo nk'umuhanzi Davido. Turamuzi cyane, ni umuhanzi ukomeye cyane hano muri Afurika, kuko yaje kuba yakora ibikorwa bitangaje. Yaje kureba noneho uyu mwana yitwa Yarango Tenge Tenge, amubona yuko afite impano ya danger, cyangwa se abona ko afite igikundiro, aramutse ahawe ubufasha yagira kure. Yaje kuba babufatanya rero, bakora akaririmbo, basohora ino ndirimbo umwana Tenge Tenge aririmbamo, ndetse n'uyu Davido aramufasha, bakora show. Ni nyuma y'uko Tenge Tenge yari yarakoze akantu bita birthday concert, aragenda afasha umwana w'icyamamare, amufasha kuba bakwishimira ikirori, kuko icyo cyamamare cyari cyamutumiye ngo agende amufashe mu gushimisha uwo mwana wiwe. Ni icyamamare tuzi hano muri Afurika cyane, muramuzi, ni Tizo Savage, twaramumenye cyane. Uyu nguyu nawe yaje kuba yamutumira, baragenda bakora akitwa show ya birthday y'umwana wiwe, barahatwika. Rero Tenge Tenge ngo uyu Tiwa Savage ajya kumuhitamo, ngo arebye muri Afurika, ngo arerenganya amaso ngo arebe yuko hari undi mwana waba ufite impano cyangwa se yabasha kuba yasetsa cyangwa se yashimisha uno mwana wiwe. Ngo areba muri Afurika yose, ngo abona uyu mwana niwe wabishobora, ari we Rango Tenge Tenge, aramutumira, aragenda aramufasha, bica mu kuri cyangwa se birakorwa. Rango Tenge Tenge birangira ageze gutyo. Uyu mwana rero uno munsi ari kwinjira amafaranga menshi cyane. aho ari kwinjiza amafaranga miliyoni y'idolari. Ubwo nubishyira mu manyarwanda, uri buze gusanga ufite amamiliyari n'amamiliyasi ufite ku rutonde rw'amafaranga baba bakwandikiye mu manyarwanda. Uyu mwana rero ni miliyoni turi gukeka, cyangwa se imbuga inganda zitondeka, imbuga zitondeka abantu nyine bafite amafaranga, zagaragaje yuko nyine Tengutenge ashobora kuba afite hagati ya miliyoni 1 ndetse na miliyoni 5 yinjiza. Ubwo ni amamiliyari, urabyumva. Kandi uyu Tengetenge yaje kuba yakora mu isakoshi yiwe, ajya gufasha abana bakiri hasi bahuye n'ubuzima, abafasha kuzamura imibereho yabo nk'uko nawe yayizamuriwe. Tengetenge rero reka tube tumusubikiye aha. Andi makuru yose mushaka kuri screen yanyu tuzajya tuyaha buri munsi. Kanda subscribe, ndakwinginze, bikora ubu ngubu, nurangiza ukore na like, ubundi wigende.